Nshaka kandi ngomba. Nuse uranshaka yiki? Uranshaka yiki? Mbabarira, ushoboka utazanyica, ishoboka byara, mbabarira. Samana yanjye Siliveri aranyitaba cyangwa niba za ngurube namubwiye kugura yarazikoze kanombe. Gisimbuka se ndagira n'imboga twara. Uratsikiye? Ah, ndi guhaha. Haguruka, haguruka, haguruka. Ntabwo nabishobora. None se ngaho reka tujye mu nzu. Bamfashe bose asohoke asange nashoje, noneho nakererewe wallahi. Karame bose. Umuntu nzi ko wayirangije, sinabwo ngo ujye Ariko ubikora n'ubundi nijoro. irarangiye pe, nta kintu gisigaye, ushatse wakigendera kabisa. Ariko ntabwo ahubwo nigeze guhuza na madamu wawe. Ibi ni izamu nakuzaniye. No use. Ayayaya, reka nkureho aka kanyuma. Kuraho ako kanyuma, nakerewe. Okay, chérie. Bose, akazi keza. Nawe ubundi mva nkubwire, nari ngize ngo ugiye kwibeshya mu musuhuza, nari guhita kwirukana aka kanya. Ntabwo nabikora bose, nta warambujije amabwiriza biga ndayibuka. Niba ari ikintu cya mbere ugomba kwitondera ni uyu mugore wanjye, uri kubyumva? Cyane, nta kintu na kimwe kizigira kiba hagati yanjye nawe. Nta kintu na kimwe nshaka ngo kibahuze. Burundu. Habe na kimwe. Cyane. Icyo nzagusangamo cyose. Nta, humura kandi unyizere, humura kandi Kandi akazi keza. Ikindi nacyo, iyi modoka nzajya nsanga mu gitondo yogeje. Reka Ntabwo urumva nakwiye icyabiteye kujya nimugoroba waje utinze nyine. None se ushinzwe iki? Kubera akazi kenshi waje utinze, ndabandi kuko byaza kose ndazinduka, kandi urabona ko bibukeye birangiye n'ubundi nta kibazo. Ariko ngiye kugenda ijojo mu kaga k'umuka hano ruguru gahita kajyaho. N'ubundi none nimugoroba nutaha kare ndabikurikirana neza. Ese ubundi uzi umuti usimaniza imodoka? Ibintu byo gusimaniza waba ubizi? Ntabwo Wambwiye ko mbizi. watunzeho amafaranga atumye, waba utaratunzeho imodoka? Ntabwo Waba nawe utaragiye mu narayitunze kinama? Ahubwo hari umuntu wajyaga abinkorera, nazaguhuza nawe niba nyifite nomero ze, nazareba nkaguhuza nawe. Njye ntabwo nkuzana, ahubwo uzamubaze niba aguheye simonize, ujye unayisimoniza ive hano nkivuye mu kinama. Nta kibazo, nta kibazo, ndaza kureba ko inomero ze nyizifite, tujye tubikurikirana, nta kintu nawe twapfa reka bose. Nuko bimeze rero, ukomeze ubere umwana mwiza nk'uko ndi kubigusaba. Oya, nta kibazo, genda, ndifuza gukora akazi kawe neza nk'uko wakampaye, tukabana. Ibyo bijyana mu gikari ko tugiye gusohoka. Wisakuriza aho hantu. Ubwo se iyo ndi rutera ni iki? Abagore b'abakire man muba muhazi ibiki man? Ubwo se ubaye iki? Ese reka nkubaze, ntabwo wanyumvaga ndimo ndavuza induru? None nkora iki? None ukora iki? Ntabwo wagomba kuza kuntabara se? Kabiri kangahe se ninjiramo imbere boss ataraza? Ninjiramo kangahe boss atarataha? Ngiye ntahana nawe, ubu ndi mu kazi, nta nubwo mbare nk'udahari. Hanyuma se uri mu kazi icyo udashoboye kundinda? Njye naje kurinda urugo, sindinda wowe wenyine. Wowe ushaka ngo nkurinde wenyine, kandi naje kurinda urugo muri rusange. Ikindi urabona ko ndi hanze, ntabwo ndi mu rugo, nagiye gukorera hanze. Simpari rero, mfate nk'udahari. Ese ubundi ubwo wari ubaye iki bituma usakuriza abaturanyi bose? Wari ubaye iki? Hari habaye iki? None ko wari ukumva ko ndi gutabaza, kuki utaje kuntabara? Ese mabuja, Gusa iyo mva. Basi wenda reka ducishe make, sibyo? Tuvuge ibintu mu buryo bwabyo. Urashaka ngo bazanyirukane? Ubu urashaka ngo mbure akazi kanjye nako nari nifite ariko gatunze njyewe n'abandi bantu duhuje amaraso? Basi bizakumarira iki nubona bampambirije? Bizakumarira iki? Ninde se waguhambiriza wamfashe neza? Uwanzanye kandi wibuke ko yambwiye ko ntagomba kwinjira atarinjira, agisohoka nanjye nsohoka. Kandi ikindi yambwiye ko wowe utagomba no gusohoka, none dore usanze hanze. Iki si ikibazo ushaka kunteza? Wasubiye mu rugo. Nkubwire rero, ndagira ngo umenye ko no kugira ngo ube uri hano. Basi winkoraho basi. Byose mbifitemo Mabuja ndakwinginze. uruhare. None se wowe wampaye akazi? Ko wambonye Ngira nza? utumye bakuzana, ase undi unyangira iki, ungira iki? Mabuja twubahane. Njyewe nkunda akazi kanjye. Ndakwinginze sinshaka kuzabura akazi kanjye. Mbabarira. Subira mu rugo, niba hari n'icyo wabaye ugende uteke amazi wikande, ariko jyewe mbabarira. Ujye umfata nk'umuntu udahari utanazi. Ndakwinginze. Mbongere rero, akazi ka mbere ugomba kuzuza. Mabuja mbabarira, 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 mbabarira. Ese uvuze utankozeho wabiki? Ubundi iyo unkozeho ubona amagambo bigenda bite? Utaha ninjya mbuze induru uza kuntabara. Ntabwo byakunda. Mu kazi nahawe ako ntikarimo. Ntujya uvuza induru, ujye uyivuza cyangwa ujye ufungura radiyo we na radiyo mupiganwe muvuge nusoza urekere. Iki ntabwo nzaza. Ureba ureba reba hirya no hino. Uretse iyi nzu niyo ubamo. Ese uba rero ni umukecuru? Ni hirya gutya, hirya hino. Icara uravuga. Banza ureke ko urwurimi no kwitegereza. Nk'ubu ngubu Imana impaye nk'iyi nzu basi nanjye nakora. Ese waretse utangiza ibintu hakuze kuba nakuzanye hano ngo tuvugane tuganire. Icyo kintu kimenyuza amafaranga kigura, bahita batwara impyiko zawe isi. Amahembe asa amahembe Urabona asanzwe se? Baza bijya kurya mu byo kumbwira njye nagusubira Ibyo asanuje muri resitora. None se nagusubira gushobora kungaburira mwana? Nakubwiye narakubwiye. Agaswi nako ababa. Banza utege amatwi ibindi byose ujye ubimbaza nyuma. Ndashonje mwana. Uzi igihe cyose tumaranye aribwo bwa mbere nakijya muri ino. Ese basi garagara rwakihangana ukamenya ko utari iwawe, utari n'iwanyu, muri kariya gahigi rimwe kariya kakobo gatahamo imibu. Sinabwo wanyinjije mu nzu none byagenze bite? Genda mfite agatsiko. Umva nyine banza utege amatwi, banza unyumve. Ubwo ndeba ndakomerewe kuri rwa rwego utatekereza, ahubwo ngewe ni biturutse ku nama uri bugire Nta mafaranga no mfite. gusezera. Utaba ugiye kunguza habe n'ikibuga, habe n'icya kera. Wowe se urakora? Ndakuguza, wowe urakora? Urakomerewe se? Urakomerewe, ukomerewe gutura. Tega amatwi. Bantu ba Umva nkubwire. Hanyuma banajya nsura buri kanya, mbwira ndi gukumva. Ariko man, bwa rimwe wajya ugira ubwenge. Ubuse gusura muri iyi nzu urumva ari iki kintu cyatanje waba ukoze? Kandi batware. Nk'ubu kuki batashyizeho za kamera? Ibintu byose hano bahita babibona. Ubure kwitonda. Umva nkubwire ikintu. Gira inama. Uyu mabuja wahanga apfa kumbona gusa, uhita ubona ubwenge bwe bugiye, araza akankorakora, akagira ibiki. None ejo bundi nagize gutya nkora ni ikosa, niba bamukozeho, kandi bose umugabo we nyine ni intare, yanakurya nta n'uwabajije, nta n'amagufwa yawe babona. Mabuja wanga. Umva, njyewe ndeba afite ibintu byirare, arambona agatereka amaso, akankorakora, akagira ibiki mu mugongo hose, mu gituza. None ejo bundi nanjye nageze gutya. Ibyo ni urukundo, gicucu, gukunda. We yubatse, ko yubatse nkunda atayubatse. Ubwo umugabo we nyine umugabo we akabaro kiwe ntikanyuze barimo. Kagaki n'ibikuta birumva hano, n'ibikuta birumva. Azi ko yabonye umuntu. Barimo se? N'ibikuta, uretse no kuba batanarimo, n'izi ntebe n'aya meza ubwazo aravuga. Byabura kutavuga gute se kandi mufite amahembe? Ase reka nkubwire, ubu ariya mahembe ubona ni impyiko za wisi, uyakoraho uba ari iki kimenetse. Mabuja nimba ava mu cyumba akaza kukureba, mabuja nimba agukoraho, Icyo mabuja nimba nta kintu adakora cyose. Icyo ni ikibazo. Noneho urebye ukuntu bose ameze, nuko utaravuga. Se boss ni Ni intare, ninkubwira ngo ni intare, ni intare. Aramutse yaranyiyamiye. Boss yarabavumbuye se? Oya, ni condition. Ibaze niba yarampaye condition zikaba zituma iyo mbitekereje umusatsi uguruka, none ibaze afashe ni uguhita musanga hahandi twibera. None uzi icyo ugiye gukora? Iki? Kamugira inama. Urasa ku ntego, batagusanga ahantu ugira ibigambo byinshi, nicyo kibazo. Urasa ku ntego. Kamugira inama, nimba mabuja akubona akaba aragukunze, agukoraho, ukabona buri kanya yashukuye, ugiye kugira inama imwe yataje kandi uzayigendera. Inama nanjye bigeze ku iyi ngiyi, nako nta muntu wayingiye, ariko ubwo nanjye bazayimbwira. Rongora umuntu. Jyewe? Tekura umukecuru. Jyewe? Njye Imana turakiza, dore se amahirwe yacu tuzakora. Nari mbonye uwagisha inama. Ese ubwo umugore araza kureba? Ngaho nyicisha, ngaho nyicisha igishoro bwa gusa. Ahubwo yagize yaheneye impumyi, barazi ko yabonye umuntu wowe umugore ufata. Ubu wifuje ko bajya kuwishyingura ugasigara mbe wakishyura gute? Wowe mukura amafaranga ujye yama mbika soni zijya kuza, niba ajya kugucakira tuzatwara kwishe tutwigira ubwabo. Ubundi tujye gusa. Ubundi umuntu wagize igitekerezo akavuga ati ngiye kukuzana ku isi. Nase ufite iyihe gahunda? Wowe bambwira ngo ufite iyihe gahunda? None se ubu nari muzanye mugire inama. Nose ubwenge bwawe ntabwo ugira, kandi ngiye kuyikugira. Nose hari umutwe umwe wigira inama, njye nkugira inama. Ngaho ukomeza uvumvure, n'ubundi nta kizima wavuze ngo ndi mu bibazo, none ngo ndongore umuntu w'abandi. Uri uzi ko turimo gushaka n'ubuzima. None uramubonye, murashaka kuguterera inyoni, ikibazo cy'umuhungu. Wowe kamubwire, umukobwa nakwegera cakira, umbwira ati gira nanjye ni uko tikura. Nose ubwo imyaka bamaze aha niba batabyara, ubu ushatse ntibafite bamubyara, none arashaka umwana, azi ko abonye umuntu Nagenda ngo nari mbonye wowe umbwira. Ngaho ndebera, ngaho ndebera. Ese ndababonera? Ase nta kintu na kimwe wasiga inyuma, man. Mbabarira, nakubwiye ngo buri kintu cya hano cyose kiba kiri ku mubare, kiba cyanditse waba. Nibyo fata, nibyo. Yego, bikira Mariya muramukazi wa mama. Umva umubwize, nta kintu na kimwe kiba kitanditse, kandi ntureba abo bantu urikuye, barabizi ko barenze. Ubasha kuri muratabwa ati jyagiye bakavuga. Ubundi abana. Naho ubundi ngira amafaranga ni ibyo ngibyo. Ngaho genda, inama yawe nayumvise. Ranga ranga. Wowe Mbese ni iki? Ciao. Nakuza. Mu cyumba cyanjye none ndebera ukuntu yambaye. Bosi jose arabikora mabuja wambaye basi ugasohoka basi se wajya umpamagara tugahurira muri salo basi. Erega ni wowe nshaka kandi nkamba. Nuse uranshaka yiki? Uranshaka yiki? Wazabwiye ikintu ushaka basi nkagikora, ariko apana icyo byo kunsanga hano mu cyumba. Iki cyo gutugera mu byumba by'abakozi koko. None ukinjira utanakomanze utananeguje. Ushaka kumenya icyo nshaka? Kandi wasanga boss aryamye. Uko mbabarira ushoboka utazanyica ishoboka byara mbabarira. Wow. Sinzi niba wishimye nuko nishimye. Ndishimye gusa nyine ndumva ndi kubabara mu gakeya. Ahubwo ikintu cyantangaye ni kimwe, mu buryo uba uri mu rugo rumeze gutyo ufite umugabo nk'uriya ukaba ukiri isugi imyaka 2 yose uri isugi ubana n'umugabo wabishoboye gute? Cyakora bw'Imana ni njye yari yaranibiriyemo. Erega abantu baba bari mu buzima butandukanye ku buryo umuntu ushobora kumureba yigendera aseka avuga ntumenye ibiri mu mutima we kugeza ubu tuvugana. Umugabo wanjye nta kintu na kimwe kiraba hagati yanjye na nyine ni ikiremba. Umugabo wawe cyangwa n'uwundi uvuga? Si boss uvuga? Hari undi uzi mfite cyangwa hari undi uzi tubana. Buryo rwose boss ni ikiremba ukabyangana imyaka 2. Nari gukora iki? Ko buri gihe byambwira ati bizaba ndacyategereje bizaba just, ariko nyine ntibishoboka ko twakoze ibishoboka byose. Ibyo uzi nyine abantu bakora kugira ngo umuntu byibuze ajye muri mood byaranze. Okay. Pole basi. Ariko nanone ntabwo nakirengagiza ibyabaye ejo. Wari umeze neza pe. Nubwo natunguwe no gusanga uri isugi wenda maybe Imana niwe yari yaranteganyirije. Kuko nanjye ibintu by'inkono birasa nk'ibintu byashizemo pe. Ibi bibaye hagati yanjye nawe kugira ngo bikomeze kuba byiza ni uko ugomba kwiyumvisha ko njye nari umugore wawe ndi ibyishimo byawe. Ikindi ukamakinga sure ko umugabo wanjye atazabimenya. Niyo mpamvu byakomeje kugorana hagati yanjye nawe. Gusa ikintu ngusabye ni kimwe, nkuko byakomeje kugorana maybe byari buzagira iherezo ari ry'iri ribaye. Reka iherezo ry'ibi bintu rijye riba mu nda zacu no mu mitima, kuko sinifuza kubura akazi kanjye. Boss atazigera amenya ikintu kimwe cyabaye hagati yanjye nawe cyangwa n'ibizongera no kuba, ntihakagire ikintu amenya, kuko nkunda akazi kanjye. So ushatse kuvuga ko birangiriye hano se? Ntabwo wanyumvishe neza. Icyo nifuza ni uko ibizajya biba hagati yanjye nawe ndetse no guhera uyu munsi ku byabaye atazigera agira ikintu amenya. As long as nyemereye ko bizajya bihoraho. Ariko nawe jya ushyiramo limite umenye ko ndi umukozi. Izo limite nizo ntashobora. Kuko ndifuza. Please kumfasha nawe no kwifasha. Kubera yuko mu gihe azaba ari hano sinifuza ko azigera amenya yuko mbega nka condition zose uziyampaye ngomba kuzikurikiza. Nta nubwo ashaka amenya ko no kundeba byonyine bigomba kuba icyaha mu gihe ahari. Gusa mu gihe adahari ntawe ubyumva. Leila? Leila?